N'ubu uracyitotomba ngo telefone yawe uhora yuzuye, urasiba ugasiba, ariko ntagire icyo bitanga. Google Chrome nayo ibigiramo uruhare kugira ngo telefone yawe ihore yuzuye kandi ubona nta bintu biyuzuza. Fata telefone yawe nkwereke ibintu wasiba muri Google Chrome kugira ngo umwanya wa telefone wawe wiyongere. Uraza hano kuri application ya Chrome, nurangiza ukande hano kuri utu tudomo turi hano mu nguni, utu ngutu dutatu. Nurangiza uze hano muri settings, uscrollinge gatoya, umanuke hano hasi, urebe ahantu handitse set settings. Nurangiza uscrollinge gatoya, uze hano hasi n'ubundi, uze kuri aka kantu ko hasi kanyuma aka ngaka nshizeho uduflèche. Noneho usangamo ibintu byinshi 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 cyane uba warasearchinze, ariko bigahita byisavingamo ahangaha. Nurangiza ukande hano kuri delete all data uku nguku. Nurangiza ukande hano kuri delete. Ahangaha urabona ko bya bintu byose bihise bivamo. Iki gihe umwanya wa telefone yawe urahita wiyongera. Ntibibaga kumfollowinga. Nimba hari n'ikindi gitekerezo cy'irindi somo ushaka ko tuzigaho ubutaha, ubyandike muri comment, tuzahita turirebaho. I'm here for you.